Yes, rero bakunzi bacu turasuhuje cyane. Uyu ni wa mwanya wanyu rero tubazanamo umutumirwa w'umunsi. So uyu munsi rero dufite umwana w'umukobwa kandi mwiza, ngira ngo muramureba aho ngaho kuri screen zanyu. Tubifuriza rero amahoro y'Imana. Tutabatindiye turagira ngo abibwire gusa. Jyewe nzi ko yitwa Pasi, inshuti ya Gogo cyangwa se inshuti yande ya Gororiyoza. So rero reka tumwakire abasuhuze nyine mu buryo yumva ashakamo, anabibwire. Ndabasuhuje. Numpa umugisha uzajya unyigisha gushima, nimpura n'ibibazo unyigishe gutuza, nyigisha ubwenge buncisha ukubiri n'ibituma nkugahisha mu ruhande rwawe ariho nguma. Nyigisha ubwenge buncisha ukubiri n'ibituma nkugayisha mu ruhande rwanjye ariho nguma. Amazina ni Uwizeyimana Patricia, abantu benshi bakunda kunyita Pasi. None se Pasi, ko ndeba witonze cyane, ubundi ni uku nguku biba bisanzwe, ni uku biba bimeze? Tubwire, abakunzi bawe bakunda kugukurikirana mu biganiro wagiye ukora, ugakorana n'umuhanzi bita Gogo, nubwo yitaye rwose, Imana imuhe iruhuko ridashira. So rero uyu mwanya turakwakira muri studio yacu. Murakoze. Abakunzi rero bacu, ngira ngo mwamwumvise, afite mu muhogo rwose kabisa. Turagira ngo tumusabe muri aka kanya noneho adukorere nk'igitaramo. Agiye kugenda atwereka. Ese ubundi Pasi, ubundi uri muntu ki mu buzima busanzwe, kugira ngo tubone gukomeza abakunzi bawe cyangwa se n'abadukurikira babashe kugira ngo bamenye Pasi nyirizina, bamenye uwo ari we? Pasi ni umwana w'umukobwa ukunda kuririmba. Nkaba nkunda Imana n'abantu bayo. Yego. Uririmba indirimbo za gospel gusa cyangwa ugicishamo ukarema na za zindi ngo pom pom? Nyine nkunda kuririmba gospel, ariko nyine tu hari igihe njya mvangamo nyine. Ugenda Ariko uhindura. nyine njyewe ubundi nkunda gospel nyine. Cyane. Yego. Ubwo indirimbo uririmba zishingiye kuri gospel? Yego. So rero muri aka kanya turagira ngo ubanze nyine uducishirizeho, noneho numara gucishaho nidusoza turakubaza n'ibindi bibazo. Narakijijwe, si kubw'imirimo, naramwizeye, Kristo ni uwanjye, ndamahoro. Naramwizeye, Kristo ni uwanjye, ndamahoro. Oh haleluya, ntacyantandukanya n'urukundo rwawe. Oh haleluya, ntacyamfumbatura mu kiganza cyawe. Oh haleluya, haleluya, narakijijwe. Aha, ndumva rero umukobwa wacu ameze neza cyane rwose. Umurumva afite ukuntu aririmbamo indirimbo ukumva arimo aragenda agukurura. So rero nakubwira ngo kuraje kabisa, Pasi. None se jyewe hari ikibazo nshaka wenda hari n'abakunzi badukurikiye baba bakibaza, cyangwa se badukurikirana baba bakibaza. Watubwiye ko uri umukunzi wa Gororiyoza, kandi Gororiyoza ari umuhanzi aririmba indirimbo z'Imana. Se watubwira hari akaririmbo kiwe nibura kamwe ujya umwibukiraho cyangwa se kagushimisha? Wacishaho gatoya. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because He is good. Because He is good. Every day I need the blood of Jesus. Yeah, wow, yes. Ndumva rero rwose uriya mukobwa, uriya mukozi w'Imana, waramukurikiranaga cyane kandi mwarakundaga kuba musabana, muganira ndetse mugirana n'ibindi bijyanye no kungurana ibitekerezo. So rero turagira ngo wongere uducishirizeho akandi karirimbo wumva rwose, wumva kakumereye neza muri iyi minsi, wumva karimo karagufasha. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye ngume mu mucyo wawe. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye ngume mu mucyo wawe. Okay, urakoze cyane, Pasi. None se Pasi, tukiganira n'abakunzi bacu badukurikiranye, nakomeje kugenda numva ugenda uririmba indirimbo nziza, indirimbo zigenda gahoro, indirimbo zigenda nyine zikurura abantu. Ese mu bahanzi nyarwanda baririmba indirimbo za gospel se cyangwa se n'indirimbo zisanzwe, ni uwuhe muhanzi wiyumvamo? Ni uwuhe muhanzi wumva nyine ugenda nyine akwinspira mu miririmbire yawe? Emba Vestine na Dorcas ni abahanzi nkunda cyane. Dorcas na Vestina? Yego. Itsinda ryabo ngira ngo buri muntu wese ararizi. Ni abana baririmba neza cyane, nibo bana bagenda bagukurura, nibo bana bagenda baguhereza icyitegererezo kugira ngo nawe ugende ubareberaho. Ndumva rero nose hari akaririmbo kabo harya uyu nguyu uvuyemo si yabona yera, iyo ni yande? Iya. Njyewe mbabarire rwose cyane ibintu byo kuririmba. Iyo ntabwo ari iyabo, ariko hari indi Akaririmbo yabo. kabo kagukurura ukumva rwose kabisa, ukumva urifuza kuba wakorana nabo, ni akahe? Mbere y'uko urugamba rukara, abera twuzuzwa imbaraga, mbere yo kugera aho twiheba, Umwami yihutira kugaba. Imigisha ikisukiranya kwa dufite mu kiganza cye, ntidutinye imirindi y'abanzi. Kuva kera yaratuzi, hari ibihamya byinshi bitwemeza ko ari papa, ko ari papa, ko ari papa, natwe tukaba abana. Ah, wow, urakoze cyane Pasi rwose. Uyu munsi kabisa watunejeje, ndumva uri mu mavuta kandi ndumva urimo umuririmbyi umeze neza cyane. None se Pasi, watubwiye ko ujya ujya no ku zindi ndirimbo, hari iri hafi aho ngaho ku buryo wahita uducishirizaho, eh? Andi umuntu ndamukunda mu bahanzi nyine. And nubwo nkosa nkacumura, nkata inzira yawe Mana, none nahuye, iyo nsizwe njye nyine, iyo nsizwe nkacika intege Mana, ni wowe ntabaza. Erega wankuye aho ntari kwikura, nari narayobye maze unyereka inzira. I said thank you, Lord. I said thank you, Lord. I appreciate. We gotta appreciate. Lost it down we met. I'll never be the same. Ah, ariko iyo ndirimbo nayo ndumva nanjye najyaga nyumvaho gakeya, ariko ndumva ari indirimbo nayo y'Imana. Gusa urakoze cyane, Pasi, rwose uri umuririmbyi mwiza. Ah, none se nk'ubu ngubu turahangaha, ninde muntu wumva wifuza guhura nawe muri abo bahanzi bose wagiye utubwira ugenda wumva ukunda? Umuhanzi wumva uhuye nawe byagushimisha, ese wumva hari amagambo wamuganiriza ndetse wamubwira kandi meza ari ku mutima, aho amaze iminsi akurya? Ngaho tubwire. Ririya tsinda rya babiri. Itsinda rya babiri? Eh. Ah, Dorcas na Vestine, bariya bakobwa rero nabo ngira ngo abantu barabazi. Urumva ko nibo bantu wumva wifuza nibura guhura nabo, haba muri concert cyangwa se live, bari muri kumwe muganira, ukumva rwose kabisa inzozi zawe uzigezeho. Ese uyu munsi rero watuganirije, waturirimbiye, turifuza ko uzagaruka rwose kandi twakwishimiye cyane. Ndakeka ko n'abakunzi bacu nabo barimo bareba iki kiganiro bakwishimiye kandi babonye ufite impano nziza, impano yo kuririmba. Ariko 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 Mana yanjye. Bo gusa nyine uririmba neza kabisa, uririmba Murakoze. neza, kandi ukomereza aho ngaho. Tujya gusoza rero, turagira ngo tukubaze ikibazo kimwe, ikibazo kimwe. Ese ubundi mu busanzwe indirimbo ugenda usubiramo iz'abandi baririmbye, cyangwa wowe ufite nawe agakeregesho kawe, ufite indirimbo zawe ushobora kuba nawe uteganya kuba uzagira icyo uzikoresha, cyangwa se urateganya iki, ni izihe nzozi zawe? Indirimbo zo ndazifite zanjye bwite nanditse. Yego. Harimo iyo ushobora kutunyurizaho gake tukumvaho, cyangwa ufite umwanya wazo wo kuzazisohora abantu bakazibona bakanazumva? Nta kibazo, nabahamo sample. Amagare y'abankurikiye ukuraho inziga, mu butayu ufukura amazi, amazi ahembura. Ayi Jehova, ayi Gitare, ayi Mana, n'urukundo mfitiye. Wow. Urumva ko rero Pasi rwose, njye nakubwira ngo komereza aho ngaho kandi ntucike intege, utajya kureba kuri bya bindi biba biri kugenda biduca intege umuntu agerageza. Wowe uko nakumvise cyangwa se uko mubona, kabisa niwe Dorcas w'ejo hazaza, niwe Vestine w'ejo hazaza. So rero nakubwira ngo courage, kandi turagushimiye kuba wabashije kutwitaba muri studio yacu, kandi dusaba abakunzi bacu kugira ngo bakore subscribe, bakore like, share ndetse na comment. So abantu bashaka kureba ibiganiro byawe na Gogo bajye kwihe televiziyo cyangwa se bajye Ibuye. kwihe channel, eh? Ibuye TV 1. Ibiye TV 1. So rero bakunzi bacu, turabasaba kugira ngo niba uyu mukunzi mwamukunze cyangwa se niba mwumva mushaka ko azagaruka, mubitwandikire muri comment, mugire icyo mutubwira, noneho kugira ngo ubutaha noneho tuzamuzane ameze neza neza cyane. So rero turabashimiye, ndumva twasohoreza ahangaha, nakagaruka. Ciao ciao. Murakoze.